Shuti bakunzi ba shuti bakunzi ba Justin TV show ndabaramukije bahaye ikaze muri iki kiganiro ngira ngo mbashimire uruhare rwanyu mu buryo bwose bufatika mugenda mudushyigikira mukurikira ibiganiro byacu ndetse mutanga comments na nibitekerezo bitandukanye hari abakora comments kuri Justin TV show hari n'abaduhamagara ku ruhande rero mwese turabashimiye tubahaye ikaze uyu munsi rero tugiye gusubiza bimwe mu bibazo mwagiye mutugezaho hari abagenda batwandikira batugisha inama batubaza se tubyitwaremo gute ni muri urwo rwego rero aka kanya tugiye gusubiza umwe mu bakunzi bacu batubajije ikibazo akaba ari umunyeshuri muri kaminuza ihuye kaminuza y'u Rwanda ntago ari ngombwa ko twatangaza amazina ye cyangwa se ibindi bimuranga ariko ikibazo yatubajije ni ikibazo gishingiye ku biganiro natambukije ubushize tubahaye ikaze murakoze yego murakoze reka dutangire dusoma ikibazo cy'uyu mukunzi wakwandikiye nkuko warubivuze yatangiye yivuga amazina agaragaza na contact ze avuga ko yiga muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ariko anasaba ko yenda mu kiganiro atari ngombwa kugaragaza amazina ye kandi koko birumvikana agaterura agira ati mu kiganiro cyawe watubwiye ukuntu wamaze umwaka wose uri kwiga ku musore wari wagusabye urukundo ukamuhakanira ugahitamo kumwigaho nawe ubwatabizi akabaza ati ese ni ibihe bintu nka bitatu byaje kukwemeza bigatuma wumva koko yakubera umugabo mwiza ugatekereza kuba wamwemerera arakoze cyane ikibazo cyiza kiri gikomeye ariko ndi bugerageze gusubiza jyewe iyo ni imwe mu ngamba cyangwa se muri strategy nakoresheje kugira ngo mbashe kumenya umuntu wanjye kumwigaho kumara icyo gihe cyose rero arabajije ati se ni nk'ibihe bintu bitatu wavuga ko wabonye byatuma wemera ko ari we muntu wawe yego wenda aho ngaho navuga nk'ikintu kimwe ubundi ikintu kijyanye n'urukundo ni ikintu umuntu adahatiriza ni ikintu umuntu yiyumvamo ikintu cya mbere rero mu byo nari narasabye Imana hari harimo ikintu cyo kunyereka ko ahunze ibyo yagiye abikora nubwo atarazi yuko jyewe hari irindi perereza ndimo ndakora yangaragarije urukundo rurenze ibikenewe ibyo natekerezaga noneho bituma nanjye numva mukunze numva urukundo ndi kumukunda n'urukundo ari kunkunda numva birimo birahura cyane mbese ikintu navuga ko wenda jyewe cyanyemeje ni urukundo namwiyumvisemo bihuza n'uko nawe noneho yanyiyumvisemo ya amata babyaye amavuta umwiyumvamo muri wa mwaka nyine yari yarakubuze atakibasha kumenya amakuru yawe cyangwa n'ubundi wari wamwiyumvisemo mbere ujya guhitamo ko umara uwo mwaka nabwo namwiyumvisemo mbere ahubwo muri urwo rugendo muri yo process muri uko kumuhakanira jyewe ndi gukora ubushakashatsi bwanjye ntabwo yacogoye ntabwo yarambiwe ntabwo yivumbuye ngo abivemo ahubwo yakomeje ku nta communication yari yaravuyeho ariko amakuru nkayamenya kuri bagenzi be bambwiye ati ariko runaka yarakubuze rwose gerageza utanga agatego gerageza umwiyereke ibyo byose nkagenda mbyumva inyuma habona ko atigeze acika intege naho rero nongeye kugaruka ku murongo ntabwo yabaye umuntu w'umunyamahanga kuri jye ahubwo twarakomeje yarakomeje dukuvuga ngo ibyo byose yagendaga bingaragariza akangaragariza ibyo bikorwa naramubwiye ko bitazashoboka mbese dusigara turi abavandimwe icyo rero ni ikintu cyatumye mbona ko ashobora kuba ari umuntu uhunze kubera ko ategeza acogora muri icyo kibazo nari namushyizemo cyo kumwe mu mwanya cyo kumukura ku murongo cyo kutavugana igihe kingana gutyo
muri make muri icyo gihe muri uwo mwaka we ntabwo yigeze acogora n'ubundi wakomeje kubona yuko afite ubushake n'ubundi nubwo yenda atamenyaga amakuru yawe ariko yabaga afite n'inyota yo kuyashakisha yego yari afite ubwo bushake naho noneho mariye kumushyira kugaruka ku murongo ntiyacogora ntiyacika intege arakomeza arongera akabaza uyu mukunzi wacu atese muri icyo gihe nizihe tekinike wakoreshaga zatuma urushaho kumumenya kandi utamwiyereka ese wowe waramubonaga watakubona arakoze cyane tekinike ya mbere nakoresheje ni ukujya mu inshuti ze za hafi kubabaza amakuru nkababaza uyu muntu muramuzi namenye ko wari inshuti yanyu ese ni muntu ki ateye ate karakterize ameze ate tekinike ya mbere nakoresheje ni ukujya mu nshuti ze yego hanyuma ntabwo namubonaga nawe ntiyambonaga ni ibintu nakoze bucece ku buryo wabaga wizeye ko abo bantu yenda badashobora kuba bamubyite nko kumukingira ikibaba cyangwa kumuvuga ibyiza mu gihe bumva yuko hari umushinga runaka uri kumushakaho cyangwa ntabwo babaga babizi yuko hari umushinga umufiteho nibaza ko batabaga babizi kuko ndibuka hari uwo nabajije nti none ndagushaka se wambwira uyu musore n'uyu nabonye ari inshuti yawe bimeze bite ni muntu ki ameze ate ya mubaza muri ubwo buryo buri indirect ariko nyine nyuma aravuga ati shati cyangwa hari ukuntu ndavuga nti yana ariko ndashaka kumenya amakuru ndashaka amakuru yisumbuye ku buzima bwe mumenye ku buryo wizeye ko wabaga wizeye ko abo bantu nta kintu nawe bari bumutangarize ntabwo jyewe nabaga mbikora kugira ngo wenda babimubwiye cyangwa ntibabimubwire jyewe icyo nabaga ngamije no kumenya amakuru sinzi niba barabimubwiraga ariko we yambwiye ko nta makuru yari abifiteho arakomeza uyu mukunzi wacu agira ati ese birashoboka koko cyangwa biroroshye kwiga ku musore ugushakaho umufasha utamusuriwe cyangwa iwabo sinzi muri icyo gihe nimba koko we warigeze umusuriwe cyangwa iwabo akaba abaza uburyo umuntu ashobora kumara umwaka ari kwiga kuri uwo muntu kandi atabasha kumusura birashoboka kuko jye byarashobokeye yego ariko nanone abantu ntibateye kimwe abantu bafite ingamba zitandukanye bafite uko bumva ibintu bafite uko babona ibintu mu buryo butandukanye jyewe rero mu byafashije ni ukutajyiwe ni ukutajya iwabo ahubwo nkanyura muri izo nshuti ze za bugufi nari naramaze kumenya birashoboka ko wenda uyu ari kubaza nawe afite ubundi buryo yakoresha ntabwo ari ihame ko ibyo nakoresheje n'undi yabikoresha ashaka kubikoresha bikanga ariko jyewe nabonye ari bwo buryo bwanyoroheye kandi mbona burakunze rero ku ruhande rwanjye byarashobokeye kuba ntaragiye iwabo kuba ntaragiye ahwaba ahubwo nkabikora nitaje nkabikora mu buryo bw'ibanga nitaje byaranyoroheye ariko we sinamubwira ngo ubikoreshe ushaka kubikoresha bikanga cyangwa bigakunda gusa wenda muri iki gihe icyo navuga ni uko abakobwa benshi birabagoye wenda tugaruke ku bakobwa umuhungu aramubwira ati ngwino mu rugo ngwino tuganire ngwino tubonane noneho hari na terime ivuga ngo abahungu barabuze umukobwa akavuga ati nintagenda wenda hari abandi bazamuntwara cyangwa bazajyayo bo cyangwa bazajyayo rero ugasanga rimwe na rimwe wenda icyo ngicyo ku ruhande rumwe ndakinenga nkanjye impamvu nkinenga ni iyihe ni ukuvuga ngo hari igihe ujyayo ukamera nk'aho wabaye umugore we ejo mugatandukana ntatandukana hakabamo urwango rurenze hakabamo ibibazo bitandukanye ni ukuvuga ngo ugiye ujyayo ugiye gusasa wiriweyo muririrwanye mu buriri uratetse urakoropye urafuze mu by'ukuri ku ruhande rwanjye numva ko ibyo bintu bitari bikwiriye nubwo nzi ko benshi batabyumva kimwe nkanjye ariko mu rwego rwo kwirinda guhemukirwa igikomere cyo kumva ko umuntu yaguhemukiye uragira mwihaye wese
noneho ntimunabanye bitewe n'impamvu runaka yego ukagenda uvuga uti umuntu yarampemukiye yaranakubonye ya rero ibyo nibyo nirindaga ibyo nibyo nirindaga numvaga nshaka kwiyubaha kandi nkaniyubahisha nkaniyubahisha umuryango wanjye rero rimwe na rimwe abakobwa abahungu barabashuka wenda ariko na mbyite gutyo kavuga ati ese niki kigaragaza ko nkunda ntuzi no mu rugo ntuzuza ngo urebe naho ndara amashuka ibiki n'ibiki bintu nk'ibyo isuku yo mu rugo se ariko byara bikarangira batandukanye nabi rero mu rwego rwo kubyirinda jyewe nakoze icyo ngicyo hano hari umukobwa nzi yego yarafite inshuti yarafite fiance niwe wamumenyaga kuri buri kimwe cyose kamugurira amashuka kamugurira imyambaro y'imbere amasengeri maboxa amasogisi mbese ibintu byose yumva yaramaze kwizera ko bazabana ubwo bya byose birumvikana yajyagayo ayo masiko akayakora n'ibindi ariko nyuma birangira uwo muhungu yikundiye undi rimwe na rimwe rero hari abahungu akureba mu bwongo akavuga tapuyu ni igicucu ibi niba binkorera ashobora kuba bikorera n'undi ukaba wakwiyicira isoko kubera ibyo bikorwa uri murakora nabyo birashoboka simvuze ko ari cyo kintu cyabyica ariko hari n'igihe umuhungu abagira ngo agutampolizeho yego afite undi wamukaniye akavuga ati uriya mukobwa wanjye uriya fiance wanjye ntashobora ibikubikora ndamukunda ndamuba ndabimwubahira noneho akabona undi uraho nyine wabuze wajya wabuze udafite gahunda yarangiza bikagenda gutyo rero numva abakobwa rwose bakwitwararika bakiyubahisha niba ari umuntu wawe muzagumana nawe azakubahira ukuri ndetse zanakubahisha umuhungu utakubaha utakubahisha mu by'ukuri amenya neza yuko nta nicyo yazakugezaho okay uyu mukunzi wacu yabajije ibibazo byinshi arongera aravuga ati ese ku ruhande rwawe nta bantu wagenda kugisha inama muri urwo rugendo rwo kumwigaho ku ruhande rwanjye nta muntu nagishije inama oya ntawe nagishije inama numvaga ari engagement cyangwa se numvaga ari ikintu ngiye kujyamo jyewe ubwanjye cyaba cyiza bikanezeza cyazaba kibi kazirengera ingaruka zabyo nta wundi muntu nshyizeho urubanza nguriya ngo yangiriye inama mbyoya ariko ntago bivuze ko ufite abugisha inama wabagisha inama nibyo birashoboka bazi kugira ariko nanone burya rimwe na rimwe hari n'igihe tujya kugisha inama dufite igisubizo ugasanga ugiye kubwira umuntu ngo usenge uyu muhungu ngo arankunda ngo none se ngo ariko ngo ugiye numva ntamwiyumvamo mukunde cyangwa mureke wenda nk'uwo muntu akubwira ati mureke mureke niba utamwiyumvamo ejo ugasanga murabanye ejo ugasanga waramwemereye rero rimwe na rimwe hari igihe umuntu ajya kugisha inama n'ubundi afite igisubizo jyewe nta nama nigeze ngisha nakoze ibyo numva ngomba gukora nkanjye nta nabo wabiganirizagaho ku ruhande rwawe oya nta muntu n'umwe uzi ibyanjye nta muntu n'umwe wari uzi ibyanjye kuko natinyaga gufeyiringa natinyaga gutsindwa ibintu bitarahama bitarakomera nta muntu wari ubizi babimenye bigeze ku munota wa nyuma twaremeranyijwe noneho dutangiye kujya mu mishinga ngira ngo ubanza hari ibyo ab'iki gihe n'impamvu bigenda bipfa ngira ngo nuko ahari baba bagiye babivuga hirya no hino usanga uburyo bwiza ari ukuba umuntu yabigira ibanga aha biterwa n'imiterere y'abantu nta gisubizo gihari cy'ukuri cyo kuvuga ngo yango bigira ibanga ariko wenda ngerageje kujanisha umuntu yabigira ibanga ko rimwe na rimwe hari n'igihe ibintu byacu tubishyira hanze bitaracamo inshuti zawe za bugufi zikaba arizo ziguhemukira ugasanga nk'inshuti yawe iramugutwaye cyangwa se bamubwiye amagambo atari meza kuri wowe baraguteranyije akakwanga numva ku ruhande rwanjye inama natanga umuntu wavuga ibintu byawe bigeze mbese bifatika iya bimaze gufatika bifite icyerekezo runaka yego uyu muntu watwandikiye yarongeye arabaza ati ese muri icyo gihe uri kumwigaho nta bandi basore bakomezaga kukwereka urukundo
Yego bari bahari ndetse benshi cyane ariko ya discipline jewe na nari narakuriyemo no kwitoza kugira discipline yanjye nta muntu numwe nta musore numwe nigeze nemerera urukundo yego buri umwe wese namubwiraga ko mfite umuntu namubwiraga oya ntago byashoboka kuko hari uwo mfite kandi bigeze kuri ariko ari mbabeshya mani mbabarire kubabeshya ariko bwari uburyo bwo kwiproteja bwo kwirinda kwirinda kuvuga ngo uyu muhungu nibaje mwemerere ejo hazi ndi mwemerere oya numvaga uwo nguwo uwo ndimo nigaho numvaga mukunze nkumva ko nibiramuka bikunze iperereza ndimo ndikorera nibikunda ariwe tuzabana rero abandi narabakatiraga nabwiraga ntago bishoboka mfite umuntu Yeah. Ndabona ikindi yari yabajije usa naho gishubije kuko yari yabaje ngo se abo basore bandi wabitwara gahute muri icyo gihe ngira ngo ndumva wagishubije Yego ahubwo nkaba nabaza nti se muri uko kugenda uvuga ko ufite umuntu abandi ukabima amahirwe ntabwo bishobora kuvamo kuba hari nk'uwo muntu yenda twavuga waba warimye amahirwe kandi yashoboraga kuza arenze uwo nguwo mwari muri kumwe urukundo rujyaho rushatse kumurenga byaterwa se aramurenga mu buhe buryo mu bwiza mu gihagararo mu mufuka mu rukundo sinzi icyo wenda wakwita birenze urukundo rujyaho rushaka rero ushobora kubona abandi bose nta n'umwe kunyuze ariko uwo muri kumukumva yenda uwundi akaba yari buzagukunde kumurusha akaba atari we wabonye amahirwe ngiye nta kompetisiyo y'urukundo yindi nari nzi ngo wenda ngo uyu nankunda gutya uyu azarenzaho nibwo bwa mbere nari ngiye mu bintu by'urukundo kuva nabaho na nibijyanye na copinage ntabyo nigeze ntabyo nzi rero urumva numvaga ngiye gufatira aho ngaho ariho ntangiriye kwiga rero ntago nari nzi ngo uyu ngo yashobora kumurusha cyangwa uyu ntiyamurusha ko nta kindi nari nzi nyuma y'ibyo ngibyo aha arongera akabaza ati ese nko muri kiriya gihe wari wihaye uri kumwigaho noneho igihe wari umuhamagaye ugiye kumwemerera biragaragaza nyine ko uyu muntu yakurikiye inkuru yawe uko wayivuze igihe wari umuhamagaye ugiye kumubwira ko noneho wamwemereye ati ese nkiyuza gusanga nawe nyuma yarabonye undi wari kubyitwara mute kubera ko amakuru ye nayo yakurikiraniraga hafi nari mbizi nari nzi ko nta wundi afite mbere gatoya yuko njya kudohora niba ariko nabyita twaje kuvugana nsubizaho telefone turavugana hajya mbimubazamo buhoro buhoro bimeze bite nturabona umuntu kambwira ati wapi ntawe ndabona ukomeze ushakishirize mu nshuti zawe ya rero nari mbizi neza ko nta muntu afite kuko nanjye ntabwo kuba uwo mwaka wari ushize nari kubwira umuntu ngo yego kandi ntazi mu by'ukuri naramuhakaniye nawe yari afite uburenganzira bwo kujya kuba yakwibariza ahandi nari mbizi neza rero ko ntawe ndafite Okay. Noneho akongera akabaza ati se muri icyo gihe cyo kumwigaho ibyo we wabashije kumubonaho bigatuma umushima ati se mumaze kubana waje gusanga koko ari byo taribeshye cyangwa se nuko umaze kugerayo wabonaga nta kundi nyine wamaze gusezerana ukavuga uti ni hahandi n'ubundi niwe nahisemo bo icyo wenda nagisubiza muri ubu buryo ni ukuvuga ngo jyewe ibyo nareberagaho byari bigaragara inyuma n'imbere kumenya karakita ze ateye ate n'ibicyo akunda ibintu bitandukanye ariko mu by'ukuri mvugishije ukuri nageze mu rugo nsanga ahubwo ni byiza birenze ibyo natekerezaga yego ibyo nibwiraga nshingiyeho nabaye surprise byari birenze ntabwo nari narigeze ntekereza ahubwo ibyo yanyeretse uruhande yanyeretse rwari rwiza cyane kurenza uko natekerezaga rero numva ndanyuzwe yambereye icyuzuzo nkunda kuvuga iryo jambo mbese yaranyujuje kwa kundi ushobora gufata
nk'umupfundikizo ugapfundikira nk'ibido neza ku buryo amazi adashobora kuva. Rero nasanze ahubwo ari byiza cyane. Okay. Hanyuma rero agasoza agira ati ese ni izihe nama watanga ku bakobwa baba bari kurambagizwa n'abasore benshi kuri iki gihe ati cyane cyane ko ari nabyo usanga bigezweho kugira ngo umuntu azabashe kuba nawe koko yakwihitiramo umwe muri abo benshi baba bari kumurambagiza. Yego, ikintu cya mbere, inama ya mbere natanga ku bakobwa bari kurambagizwa ni ukumenya icyo ashaka. Ko abakobwa benshi babajagaraye kavuga ati uyu munsi uyu niba ndambagije ukaryutwe ukamukinisha ukamwemerera ejo hakaza umurenzeho nawe ukagendana nawe nawe ukamuryutwe ibyo bita gukura njya mbyumva nyine ngo no gukura ejo ubundi hakaza undi banza umenye ndashaka iki ese ngeze ndumva ngeze igihe cyo kuba noneho najya nakuyangaje mu rukundo ku buryo numva ashaka kubaka namara kumenya icyo ashaka azamenya n'umuntu ashaka uwo ariwe. Rimwe na rimwe bajya badushinja abagore cyangwa abakobwa ngo turi ba materialiste dukunda ibintu. Yego. Inshuro nyinshi hari igihe ko usanga ari byo ugasanga umuntu aravuga ati eh ntabwo giye nakundana n'umuhungu udafite imodoka udafite inzu ye udafite akazi udafite iki ariko nanone ukibaza wowe nk'umukobwa ufite iki ese iyo modoka urayifite ako kazi uragafite byaba amahire umubonye koko abifite ariko nanone ukibaza ese uwo muntu wifuza ubifite ari mu kigero cyawe ari mu myaka yawe cyangwa ni babandi bashuga dadi bakoze ubuzima bwabo bagashaka amafaranga kera urimo urabyumva rero ni ukuvuga ngo umukobwa nabanza amenye icyo ashaka igihe kirageze yego cyo kurambagizwa ndashaka umuntu umeze ute ese ndashaka kubaka rimwe na rimwe hari n'igihe umukobwa ajya kubaka avuga atatona avuga ati ngiyewe ndagiye ariko nibyanga nzavayo ari naho rimwe na rimwe uvuga ngo na za gatanya nyinshi wenda ziri kuba nta commitment umuntu aba afite abagihuzagurika aravuga ati ngiyewe uyu nguyu uje umeze utya reka mwemere ariko na stress na ninsanga nta kigenda ndamureka no kuvuga ngo ubugiye umutima umuraha undura ndoba ngo nta bwiyemeze ubufite kuko ubufite iyo option yindi ubufite ako kantu kandi ko kuvuga ngo nibyanga ndigendera nibyanga ndigendera noneho niyo ugiye ugasanga nubundi ugiye kuwundi wahakaniye wenda umu ex wawe mbese ugasanga ni ibintu by'uruvangitirane biri aho ngaho hitamo umuntu umwe niba ubona ari benshi koko irinde kwemerera buri umwe wese irinde kwemerera buri umwe wese umubeshya ngo ndagukunda rwose ejo gutembereza kujyana ahantu za Dubai na hehe kandi wo ku mutima wawe uvuga uti runaka niwe turi mu rukundo ndumva ariyo nama natanga ku bakobwa we ubwe abanze yisobanukirwe amenye ndashaka iki ese muri bishaka uyu muntu aba bantu bose bandi imbere ninde mbona byibuze ugerageza kuko abantu twese nta numwe uri perfect nta numwe wujuje ibisabwa n'uwo mukobwa ugiye kumubaza nawe wasanga nawe hari ibyo atujuje ariko byibuze umuntu akaba flexible akavuga ati byibuze ibyibanze urukundo nirwo rwibanze ararufite nanjye ndumva mukunze reka bari byo nkomezanye nabyo. Okay, urakoze cyane. Ndabona ibibazo yari yabajije ari ibyo ngibyo ariko uko bigaragara muri rusange yari yabarije n'abandi ngira ngo n'abari bafite nk'ibyo ngibyo barasubijwe kandi nk'uko mbibona kuri liste hari n'abandi babajije ubwo yenda nabo twazafata igihe cyo kubasubiza ariko noneho ubwo naguha akanya ugashimira uyu nguyu n'abakunzi bawe muri rusange ubundi tugasoza ikiganiro tugazakomeza ubutaha. Yego, nubundi ndamushimiye uyu mukunzi wacu waduhaye ibibazo bikomeye gutya ariko twagerageje kubisobanura no gutanga inama aho zikenewe kandi dukomeza kubwira n'abandi rwose bafite inyunganizi batubwira ushobora kuba ufite ikiganiro ushobora gutanga inama ushaka gutanga wazatubwira tukaba twaza gushaka nawe ukagira inyunganizi
nabandi bakomeje kutwandikira ibibazo bitandukanye nibyo koko birahari ariko tubereho kugira ngo turebe ko twese twafatana urunana tukubakira umugozi umwe tukaba twagirana inama mu bintu bitandukanye ndabashimiye rero nshuti zanjye nshuti za Justine TV show tukomeje